ngira ngo mwamenye ko turi mu nama ni byiza mbonye dusohoka sanga muradutegereje nibyo koko koko rubimajije ngira ngo ejo mwese mwarakurikiye ejo habayeho ko wari perezida wa federasiyo y'umupira w'amaguru bwana na Nizeyimana Olivier Mugabo yandika asezera kuri izo nshingano byaje byarabaye abimenyesha abagize inteko rusange ya Ferwafa kuko ari itora komite nyobozi hanyuma uyu munsi koko habayeho indi baruwa y'umwe mu bagize komite nyobozi warushinzwe amategeko komiseri Delphine nawe yatugejeho ibaruwa y'ubwegure twayakiriye ku gicamunsi cy'uyu munsi kandi twakiriye ibaruwa yahoze ari umunyamabanga bien sûr ubwo yahoze kuko yatushyikirije ibaruwa ye isezera ku kazi ndetse n'uwarishinzwe imari n'ubutegetsi ariwe DAF aho bombi bari abakozi ba Ferwafa badushyikirije amabaruwa yabo asezera ku kazi rero nk'uko mubizi iyo perezida federasiyo habonetse impamvu ituma ava mu nshingano amategeko yacu tugenderaho statut ndetse n'amategeko ngengamikorere avuga ko vice perezida akomeza mu nshingano kugeza ateguwe indi nteko rusange itorerwamo umwanya waseze cyangwa utakiri mu nshingano ibyo rero bizakorwa kuko amategeko abiteganya ariko kubijyanye n'abakozi abo twakiriye amabaruwa yabo asezera komite nyobozi yayakiriye irayemeza ubwo rero n'ugushaka uburyo cyane cyane muri iyo myanya tekinike tuziba icyuho kuko ubuzima bwa federasiyo burakomeza uwavamo wese Ferwafa institution n'urwego gahunda zirakomeza ibikorwa by'umupira w'amaguru birakomeza muziko turi muri championat gahunda zirakomeza nta na kimwe kiri buhagarare so rero muri make nibyo nababwira ibyo ruko ko komite nyobozi ya birebye irabisuzuma imenya ko turi muri iki gihe cy'inziba cyuho ubwo rero icyo twasabaga abagenzi bacu nuko turushaho kuba proactive tugakora ndabizi murabizi ko abari muri komite nyobozi ntabwo ari akazi kabo ka buri munsi ariko iyo bibaye ngombwa hari ubwo umuntu agira ibyo yigomwa ubwo rero turarushaho gukurikirana umunsi ku wundi ubuzima bwa Ferwafa amahoro twayabonye kandi buri wese yagaragaje ko ari ku mpamvu ze bwite urumva iyo umuntu agaragaje ko aseze avuye mu nshingano ku mpamvu ze bwite ntabwo akongera kujya muri analyse bati se kuki utabanje kumbaza kuki utabanje kugisha inama wenda hari inama zindi nari kukugira ariko iyo umuntu yamaze kudeklara ubwe en person nta kindi wongeraho urabyakira so rero amabaro yose twakiriye bagaragaje ko ari ku mpamvu zabo bwite so ndumva rero nta n'icyo nakongeraho usibye kubikonsata abari bari muri komite nyobozi urwego rubashyiraho n'inteko rusange twebwe komite nyobozi bamwe mu bagize komite nyobozi basigaye twe onakonstate dufata ingamba zo gukomeza gukurikirana gahunda zose zari zibikorwa abakozi bona bo n'uburenganzira bwe baba bagengwa n'amasezerano akwiye gusezeye mu mwanya agategura handover hanyuma ibikorwa bigakomeza ngira ngo kuko nabigusobanuriye iyo perezida adahari habonetse impamvu atabari mu nshingano inshingano zifatwa na vice perezida ubwo rero niba njye nkubwira ko ntayibasabye ubwo sinzi undi wakeka ko yaba yabasabye kuko ubwo niba ari umukozi ni njye uri kubimusaba ariko ntabyo aramusabye yanyandikiye ibaruwa nayibonye so je preact niba afite réseau personnel ze niba hari ibyo yakoze mutimanama ukamukomanga birumvikana biramureba ariko ubu ni njye uri kuyobora Ferwafa ntabyo namusabye kandi iyo abantu turi muri society
y'abantu bari muri societe bari mu mushingano buri wese abafite inshingano ze afite uburyo yikomporta mu nshingano ze afite uburyo bibazwa iyo yikomporta nabi arabibazwa yarangije neza inshingano ze arabishimirwa songera ngo nta kindi nta bimusabye nta umusaba pressure ibaruwa nayakiriwe nuko ni ku bushake bwe so ko ndabibabwiye twa baruwa yo gusezera kwabo nahise mpamagara komite nyobozi kuko Ferwafa ibikorwa birakomeza turabyemeza twemeza ko baseze ndavuga ubwo SG na DAF abona bibaza ariko twegwe icyo tureba hano n'amategeko kuko ibyo nibaza mu myumvire yanjye uko bigomba kuba bigenda cyangwa uko byagakwiye kugenda shobora gusanga bihabanye n'iby'amategeko ateganya rero iyo hari amategeko asatiwa ku kintu runaka amategeko ni yakurikizwa nibyo perezida Ferwafa ariko hari mu mategeko yacyuye igihe ndagira ngo umenyeshe ko muri Mutarama uyu mwaka 2023 twavuguruye amategeko stati ya Ferwafa vugura amategeko ngengamikorere so ngira ngo hari ingingo nyinshi zavuyemo kandi aya mategeko ni yari ankuru ari ankuru rero niyadukurikiza ubwo ni abantu tugomba kwireferaho nk'abo ngabo bavuga bati yagombye kugenda na timu nabagira inama yo kwirefera ku mategeko kuko amategeko yacu abari kuri USAID ya Ferwafa bayareba wenda bayasomye ntabwo bakongera kugira izo mpungenge cyangwa ngo babaze ibibazo bitajyanye n'ibiteganywa n'amategeko inteko rusange mutiganya ko yabaryane inteko rusange ruvuga ngo iyo umwe mu bagize komite nyobozi avuye mu nshingano itegeko riteganya ko mu nteko rusange ikurikiyeho uwo mwanya uratorerwa hanyuma agakomezanya utowe agakomezanya n'abandi basigaye mu kurangiza neza inshingano inteko rusange izaba ryari izaba vuba tuzabamenyesha urumva twatukiri muri iyo gahunda twakiriye amabaruwa ubwo muri iyi minsi tuzamenyesha igihe inteko rusange izabera kugira ngo cya mbere yemeze ubwegure bwabo ngabo hanyuma inabasimbuza abandi bantu bagomba gufatikanya na timu yasigaye kugira ngo dukomeze mu nshingano kugira ngo mwarabikurikiye ejo hari ndetse umukino ariko intara ntabwo zitabiriye ikibazo cyabo cyasuzumwe na komisiyo y'ubujurire gifataho umwanzuro muri Ferwafa hari uburyo inzego zubatse hari inteko rusange hari komite nyobozi hari sekretari jenerali hari inzego zigenga z'amakomisiyo atandukanye zisuzuma zikanafata imyanzuro ku bibazo bimwe na bimwe ngira ngo ikibazo cy'intara na sport cyagiye muri komisiyo y'ubujurire igifataho umwanzuro ubwo mwanzuro niwo wagomba gushyirwa mu bikorwa utanyuzwe n'umwanzuro w'urwego rw'ubujurire afite izindi nzego ashobora kwiyambaza ubwo niba hari abataranyuze n'uwo mwanzuro imiryango ifunguye bashobora kwiyambaza izindi nzego zirahariza umupira w'amaguru haba hano mu gihugu cyangwa ahandi hari hose ngira ngo nta nubwo twagitindaho kuko kimaze iminsi mwarakivuze ubwo niba zitarajuriye cyangwa niba zarajuriye ubwo birakurikiranwa hakurikizwa amategeko ku buryo umuntu atavuga ko intare zatewe niba zitaritabiriye umukino hari amategeko agenga ibijyanye n'ikipe itageze ku kibuga ibyo byose biri mu mategeko hari komiseri wari ku kibuga aratanga raporo zasuzumwe mu nzego zibishinzwe hanyuma babihe umurongo ndagira ngo mari impungenge ko stade yahuye nta kibazo gihari CAF yemeje ko yubatswe mu buryo buje standard zisabwa na CAF ndetse na FIFA nta kibazo cy'ikibuga dufite ikibazo cyari cyagaragaye cyari kibazo cy'amahoteli ariko nk'uko mubikurikirana amahoteli ahari huye amaze iminsi akora improvements ibyaburaga kugira ngo bajye kuri standard yo hejuru ibyinshi bimaze iminsi bikorwa nibyo koko ejo bundi habayeho descente n'inzego zitandukanye dusura moteri hari ibyo twasanze byakozwe byinshi byiza turanabishima
hari nibikiri gukorwa turizera ko dukurikije ibiganiro twagiranye mu minsi mike ibitararangira neza bigomba kuba birangiye kuko nabo batazi commitments kandi nabo barifuza ko business zabo amahoteli yabo yagira renome nziza Butare ni igihugu cyacu gisurwa Butare rasurwa usibye nizo matches ziri international bifuza ko amahoteli yabo abantu bamya ko hari urwego yavuyeho yeze kundi rwego so ibyo rero badahaye commitment ko bagiye kwihutisha imirimo certainement ko hagazabaho inspection ya CAF izaza kandi nkurikije ko twabibonye n'inama zatanzwe numva hari garanti ko ibintu bizaba bimeze neza nta kibazo umutoza afite umutoza kugeza ubu ngubu turamushima hari akazi keza yakoze hari n'ibyo agikora hari hari intege nke byose twabiganiriyeho kandi nawe yishimiye kuba ari gukora mu Rwanda so hari amasezerano rero n'ejo ubundi murabizi ko yongera imyaka ibiri kubijyanye n'amafaranga aza muri federation yinjira muri federation hari amategeko akurikizwa imyinjire y'amafaranga imisohorere cyangwa imikoreshereze y'amafaranga byose bikoreshwa hakurikijwe amategeko ntabwo ari umunyamuryango uryama gakango akavuga ati hari amafaranga aje muri Ferwafa bayatugabanye cyangwa akore ibingibi ngira ngo bafite urwego bitoreye komite nyobozi ya Ferwafa ikurikirana umunsi ku wundi ibikorwa bya Ferwafa hakaba hari n'umunyamabanga budufasha mu isigo mu bikorwa rya gahunda zitandukanye nibyo koko amafaranga yaraje ariko nkuko bivuga ngo abanyamuryango ubundi abanyamuryango bagira uruhare kubijyanye n'ingengo y'imari nibo bayemeza nibo bemeza gahunda z'ibikorwa zizakorwa mu mwaka bakemeza n'amafaranga azayagendaho bafite urwego internal audit committee bitoreye ruzarukareba ngo ya amafaranga koko twayemeje cyangwa ya ngengo y'imari iri gushyirwa mu bikorwa gute irashyirwa mu bikorwa dukurikije ibyo twemeje icyo gihe igatanga report n'ubundi ku nteko rusange iyo hari ibihabanye n'ibyemejwe abashinzwe gushyirwa mu bikorwa bagirwa inama so rero urumva ntabwo abanyamuryango aribo bashobora kudesida ngo amafaranga araje reka dupasure proposals zose zijyanwa mu nteko rusange zishyizwe abanyamuryango na komite nyobozi so rero rwose niba byaranabayeho ntabwo ntago ariko bigomba bikwiye kuba bigenda so nicyo nagisubiza ahubwo hari bavuga ko azakora iki arahari amafaranga arahari agomba gukorwa ibikorwa bijyanye n'umupira w'amaguru bijyanye no guteza imbere umupira w'amaguru azashyirwa mu kipe y'igihugu ibyo byose tuvuze ngo guteza ibikorwa guteza imbere ibikorwa by'umupira w'amaguru hari ikipe y'igihugu hari amaklabu hari amakompetisiyo y'abana hari gahunda zitandukanye amahugurwa y'abatoza ni byinshi urabizi c'est tout un tout complet icyanye nyine n'iterambere ry'umupira w'amaguru rero nuvuga ngo amafaranga nta kindi agomba gukoreshwa agomba gukoreshwa ibijyanye no guteza imbere umupira w'amaguru bitareze ku munsi w'ejo gahunda komite nyobozi yifuza uburyo gahunda zikomeza kurikiranwa ndumva mwategereza bitareze umunsi w'ejo muzamwamenye abaraba bari mu myanya bakurikirana umunsi w'ubundi ibikorwa byabo bimeze neza havugaga Jire Karangu usanga ari umugore wa Ferwafa ngiye n'ibyo kuvugiye nti mutegereze ejo muzarara mubimenye ibyo nibivugwa ariko noneho turi kumwe bahaye gahunda yeje ku bijyanye n'ikipe y'igihugu mwarabikurikiranye na bamwe muri mwe twajyanye muri Benin tuza hano n'ubundi ikipe y'igihugu irakina ibyabaye hari ibyo CAF yanditse itubaza twarayisubije kandi dusubiza ku gihe ubwo bazasuzuma bakurikije ibyo twasobanuye bafata umwanzuro ariko twe icyo twasabwaga amakuru y'ingenzi yagomba gutangwa twarayitanze nka federation ku butumwa rero nuko rwose nta mpungenge
uravuga uti igikuba cyacitse nta gikuba cyacitse Ferwafa n'urwego kandi urwego rukora gahunda zose zirukurikiranwa nkuko bisanzwe turagera rero ngo tumenyeshe abanyarwanda n'abadukurikira bose ko nta mpungenge bakwiye kugera ubu turi en pleine competition ejo kwa gatandatu tujye gufana amakipe yacu ngira ngo murabizi ko n'ubu ngubu hari impungenge tese amakipe ko ngajya amanuta bizagenda gute ariko ngira ngo hari imikino izabera hano Kigali kuri stade ya Kigali nkabashimira cyane inzego twakoranye kugira ngo nubwo abari kusana stade ya Kigali imirimo itararangira cyangwa batarahandi ngo va ibyo bakora ariko ndagira ngo personne mashimire umujyi wa Kigali watwemere ko ya match ya police izakira pere hariya bamwe tuzaba turi Nyamirambo abandi turi Muhanga nibyishimo abandi turi hirya no hino mu ntara tureba urabizi ko imikino igeza hashyushye aharyoshye buri wese turamusaba ko rwose yazaza gufana ndetse no ku cyumweru dufite indi mikino ikomeye y'abadamu murabizi ya Kigali irimo irahatanira igikombe ni Nyemera ni imikino nayo izaba ku munsi wo ku cyumweru ndetse byadusabye ko dutegura logistique ebyiri kuko ikipe izatsinda izatwara igikombe izasitara isigare so hari mukino wa Kigali uzabera rw'inkwavu hano ndi w'inyemero zabera igicumbi so nahamagara abanyarwanda rwose kuzari benshi gufana aya makipe y'abana n'abatagarugori bizaba ari byiza cyane so rero ndatanga message ko rwose nta kibazo imirimo gahunda z'ibikorwa bya Ferwafa zirakomeje nkuko bisanzwe kuba umwe muri twa yavamo amategeko afite icyo avuga kandi agomba gukurikizwa agomba kubahirizwa nta mpungenge abahari barakomeza inshingano kandi mu nama tuvuyemo buri wese yemeye ko agiye kwitanga kurushaho kugira ngo inshingano twatorewe icyo abanyarwanda badutezeho bikomeza kugenda neza izi nshingano urabizi nawe turabana icya mbere bisaba kwitanga bisaba kubikunda bisaba kuba uri passionné ubirimo ariko iyo umuntu agaragaje ati hari impamvu ngize zitumye nakomezanya namwe ariko mwebwe mukomeza urugendo ntabwo akomeza kumugondira ntabwo amugondira kuba rero ndi kuri manda ya kabiri bo birashimisha kuba gifite iki kizere kuba hari icyo nzana wenda si je porte une pierre à l'édifice niba navuga gutyo birashimisha n'umuntu najye ashobora kugira intege nkeya ariko ngira ngo ibyinshi iyo wumva inama z'abantu mukagerageza kuganira mwa muri urwego mukicara mugasati wa mukemeza mugakurikira umupira w'amaguru ufite ibyinshi ubushingiye kuri emotion kuko abantu babashaka ibyishimo so urumva ni ibintu bire emotionnel ibyishimo c'est quelque chose emotionnel so rero ugomba guharanira ko abantu ibyo byishimo bihorana ariko malerezimo mu mpira ntago biko bigenda kuko tuvuge nk'amavubi aratsinda ejo agatsindwa kindi gihakanganya ariko abafana bo cyangwa abaturage b'u Rwanda tuba twumva tugomba gutsinda buri gihe so rero kumanajinga ibintu biririye kuri emotion bisaba passion iri kuri urwo hejuru ntabwo ari nge kamara nundi wese yaza ariko ikingenzi nuko niba uraha ngaho niba mpari ngomba gufatikanya n'abandi gufatikanya n'abandi ibishoboka tukabikora tukitanga abavuyemo ntabwo ari uko mu by'ukuri wenda batari bashoboye ariko hari aho bigera ukavuga ngo no ndabona iyi tren cyangwa ubwato bushobora kuba buri kwihuta kuri iri teme ngenda ashobora gushyikira reka njye ku ruhande petete hari abandi bashobora kwihuta kuri iyo ritme ntabwo
nzi neza impamvu ariko ntekerezaho ko kugaragaza ko ari impamvu zabo bwite kandi ziremereye bifite meaning